Allo, bite chéri, muri weekend ushobora kuboneka? Umukobwa: Sha ntabwo nzaboneka, tante afite ubukwe kuwa gatandatu kandi nzamwambarira. Umuhungu: Basi ku cyumweru chéri. Umukobwa: Sweet, harya ntabwo nakubwiye ko ku cyumweru dufite igiterane cyo guhimbaza? Kandi ndi visi perezida wa korali, urumva sinasiba. Umuhungu: Ok, ndabyumva. Ndumva rwose ko utazaboneka pe, ariko nari naguteguriye ka surprise, tukazajya gutembera i Gisenyi, tukajya no gushopinga twa tuntu twose wansabye, twajya no muri salon ugashyiraho ya misatsi wambwiye ukunda, none ndumva uhuze pe. Umukobwa: Sweet, reka nzaze ejo kuwa kane tujye ku Gisenyi turareyo, kuwa gatanu no kuwa gatandatu tuze i Kigali, ku cyumweru tujye muri salon no muri Nakumatt dushopinge, sibyo urabyumva ute? Umuhungu: Hanyuma se ubukwe bwa tante wawe? Umukobwa: Ntabwo sweet, ariko nawe. Umuhungu: Ku cyumweru se igiterane uzagisiba kandi uri muri korali? Umukobwa: Ariko chou wabaye ute? Ubwo se wabifashe nk'ukuri? Nikiniraga nagira ngo nkumve. Nta bukwe, nta giterane, nijye nawe, sibyo sweet? Umuhungu: Sawa urakoze, ndakumvise, nanjye nikiniraga nagira ngo nkumve.